Natangiye no kuba recording. Man, ugiye mu nzu. Umva se, nta yindi foto. Bararira mu nzu abo. None se umwana ntuza? Ubundi iyo mureka buriya tapi iba yagiye hanze, tuba twayisohoye. Base man, nta foko yindi mfite man. Ubugari bararira mu nzu, ubugari manini bujya mu nzu. Umva se, nta foko. Ndadukoreho. Kumva? Ye, abahungu ibiryo babimennye minusu y'umunyu. Man, tujye twitonze kuko nta kintu kiri mu. Babishyizemo minusu y'umunyu da, barakina se. Aserake abandi baryo uhagaze sha. Ntabwo ngiye ibyo kurya hano. Koresha ubusa. Ko Mike azi ubwenge. Like kudema. Wategeye korosa. Bora muzayapodinga. Muzayapodinga. Icano yoroshye sawo. Muzayishyiraho. Nawe kwishyiraho ngo turi kwishimisha. Ariko muri abasazi. Uyu muhambirwa mu mukubiri. Ijana rija. Hano hari umunyu. Ako gasiniye kandi wajya ni gatoya. Aya ni gato. Ababona mbere sport anagufungurira amazi. Ariko tukatakwiriye fresh man. Ubundi bijya bihora gutyo. Ubundi mara kashaka no. Ubundi bigira ibyo sawa man. Ukuntu kingana. Aragira umuntu uza kuntera yishwe. Ya Allah! Ya Allah! Ari abayirimbiri bagomba kurya kuri muceri twahanze. Hari uburyo bose bawukuye he? Arashize bugari. Ejo ntabwo warya hano. Barabizi ariko. Tubanze duhage. Ariko nzoga imana. Bari. Wagira ngo umupira ngo. Reka duhage. Hejuru kuko tutabakoreye. Yicanira akabura mwana. Twicanira byo byo biseriye. Cyakoze man, cyakoze kamabwire man. Nicyo neza man, abasika ntabwo baba. Oya reka ariko umuntu yabivuga. Nabisubize mu kuzimu. Oya nuko iki man ngere kamabwire kuri man. Turi kuvuga inyuma ya kamera, wamuretse waretse kuvuga inyuma ya kamera, siko bizazamuka. Mbese agomba gukora isuku. Isi zose nashize mu mana. Oya, niyo muri kuyijyamo. Mwana natwe waje kurya ibyago. Kunyinjije se man kandi byaya man. Mbega isosi kurya ubugari. Mwagenda man. Turi ku muhanda. None se, Hano hari uri. Mike nimwe mumwohereje. Reba ni kurya ubugari mba nahaze. Abajama bakata inusu yose mo. Mama ni muze n'ubugari bano bajya bajya n'ubugari mwana. Nta muntu ushaka ubugari dushaka. Umuntu aba yabasakurije mu kanwa amani ngo bugari ngo amani ngo turarya. Ngo biriya bibiri urabizi. Kugira ngo ibiro bibiri byanyisha. Nta sosi bafite Bumvaga bashonje bakumva ko babimara. Nta n'isosi bafite ry'ubugari no gutengura. Wamwumyesha abacyocyo hejuru. Ngiye kambabwire ma. Wari abazabuciye murahuma. Se wagiye kurya ubugari. Wakubona bururumba. Mama nzi mujye kurya buriya bugari mama. Ave mu. Tumaze tumare. Manze mujye kurya Wagira buriya ngo bugari. busige mani buriya. Nabusigira ndi hano. Umuganda kugira ngo ubugari busigare. Abanza ukarya umuceri tukawumara nyuma. Ifite muzanira ubugari. Oya. Oya. Nese murabananiye. Murabananiye mani. Nakoze abagari hasi nibo bari bafite mama. Hejuru. Ubwo bugari mutaburiye ngo mumare. Reka mani tugure inyama mani tugire mani. Induru mama mufite gusa. Umva sha. Iki se? Hano hari abantu bari bushe. Ibyo birakureba sha. Iyo safuriya muyisohokane hano. Ntabwo babunjira inzu. Cyane imboga hano ma. Wajye mu nzu. Mari byanguriye. Hano dutangiye no gusabiriza inkoko. Kumwe kanya ko wabishirije ngo byakugura. Umva se. Ntabwo atagize amakuru. Ibiryo mwabonaga turabirya sangahe? Ariko ndaje gutekanya gutekerwa na n'intuza. Ako hejuru ndabyumva mani nuko mani ibi bisosi mwambwiye ngo ushyiramo amazi. Ushyiramo amazi. Umuntu uzi guteka baramubeshya. Habane mwabageze mwe. Wasanga umuntu uzi guteka baramubeshya kenshi. Uyu bugoryi bwa mbere mwagize barambwira ngo ibiro bibiri mani ni ubugari bwinshi. Ni ikiro cyonyine nicyo cyari. Ibiro bibiri ku bantu batatu. Nabwiye ngo Ngo mani ngo nta muntu wemerewe. Nabwiye ngo dushaka no kumena uyu munsi. Ushaka? Nabwiye ngo ushaka kubimena uyu munsi ejo ukabibura. Wanjye gera mwe ntabwo kumena ibiryo byemewe. Ubuzaniye amaconco. Wagera kure umwana ku muhanda yari washonje ukabimuhereza. Ubuzaniye wamukura he? Ubu si iyi naje nitwaje. Cyangwa ukabitwara iwanyu. Turaserera mwebwe. Ibiryo bisigara murabitwara iwanyu mu biriri iwanyu. Mani mamaye ku muceri. Ntawe wabona. Izi nduru bari bafite mani. Nayo gasosi gake mani. Mbase mani umuceri duhaza mwa. Ako mani. Muri cyo nyinshi mani biri amazi kandi nabiko. Ujye wiyoresha intoki. Bariga bari hano. Bajye mubarira abantu mani ufite ubugari ubundi wavuye hano ushaka iki? Bibaze mani. Ese ari umuceri wawe ndiye? None si bize. Nyine hari umuceri wawe ndiye. Wiririmbiri yaretse umuntu akirira hariya. Oya. Utwara amafaranga arimo padasha. Amubazi. Ibiro bibiri mani. Ibiro bibiri by'iki? Ibiro bibiri by'ubugari murabimaze. Eko mbaze iby'umuceri. No hejuru nta nubwo ari kuvuga. Yavuga ati se. Cyane uzi uko Reba ko iyi boro ya kabiri muyikora. Irakorwa. Ye mani siko. Ntabwo uyivuga. Umva mani hejuru. Hejuru. Nk'ubu iyo ufashe Akanura mukapuro. Hejuru. Iyo sosi yibike neza. Muri tuyikorere. Musaje mani. Iyo sosi yibike. Mani guma umunsi mutubabarire mani. Bose bazakomeze bayidushashe. Muzayikomerezaho kuwa kabiri. Kuwa kabiri rato. Uzayanze. Hejuru muzabukomerezaho kuwa kabiri. Ntabwo narya intuza. Buriya bugari. Oya ntabwo narya umuceri ngewe. Ntabwo bibaho. Reba itonge afite mu ntoki. Njye mutubabarira mani. Reba ubugari. Iyo bugari ugakora. Iyo atabawe. Reba amapyombi. Amapyombi ari mu irushanwa. Oya mani mwamukabije mani. Ese wariye gahoro umuceri utakuni. Ufite amagambo. Urabona umuceri Ufite amagambo y'iki wariye? Ko nta muntu muri kurushanwa. Ikibazo mani mwetetse. Urumva nta Nese nuko kurya tutubesha hejuru nzanira ubugari. Ndabakura kubitabo. Umujama igihe yariye. Basurira. Muragaruka kuburya nyine. Nzanira ubugari. Yatangiye afite umururumba na n'ubu nturashira. Oya. Igihe yahereye. Ngaho nuze ufite umururumba. Noneho ikintu kibabaje buranamenye burashinyitse. Wasutsemo isosi se tukawukata n'amaguru. Ubu rero suri kureba. Mwagiye mutubabarira. Ubu ku byo nariye nta n'akandi kantu narenzaho. Warenze. Buriya nahaze, buriya bwo mwabonye, buriya nahaze. Ngiye kamabwire mani, sibyo? Mbese nzongera. Mwatangiranye induru urumva. None muyanarangije. Buriya ntabwo mu Mwanayisozanyije. Iyo maze ngira amatsiko yo kureba mu nda y'umuntu ushobora. Ubu kuko waza uri kumva nta basonza babaho. Ndumva nta muntu ushonje. Mwareba nkarese yatangiranye induru harafa. Ese Etienne, garuka hano ku biryo wamurezi. Ntukajya abantu ku biryo mwana. Ndahaze pe, mwavuga ngo. Wakireye umuhungu ufite umufupa. Wakireye umuhungu ufite umufupa akiwe. Ase nk'aka kajama ahantu birya mwana. Ese ukibaza ngo. Naho mu buhe umuceri byangana. Wavuye mu Dore nta musigi. Wavuye imbere ngiye Nta musigi. Ngamutse abantu bandi. Ninywera agasosi. Naho mu bihe umuceri byangatwa. Wahereje uwo mufupa akirira. Ni umunene. Noneho ikimbabaje ni kimwe. Oya, Ara. uzi kuva kunoza ya mbere uri kuvuga mani. Ariko utakabaye ikimara ibiro bibiri birya abantu batatu mani. Batatu mani. Ko ni Ese ko mubimaze? Ko mubimaze se? Shawe murabwikorera mu butware wanyu, izina ry'Imana. Twara pe. Iyo ni isosi. Bishyira ku gasosi. Ari harimo isosi yuzuye. Isosi y'ibikama. Isafuriya. Hejuru. Isosi wataka kuyikora. Ariko banza muranabipfunyika. Yesu uriya mutipe ko atariye mani. Noneho hejuru yakozaga gutya. Nkagira ngo ni muri Nyabarongo handi haba hari ibintu biri kwikaraga gutya. Bakokwe, bakokwe. Kwa kundi Nsabimana yajajabaga muri bakokwe. Mujye mureka induru mani. Utwo ni ibiro bibiri kuko twese byatwemeza. Cyatuhaza mani. Ikiro ni umukarani ukirya. Ariko namwe ku bugari mwakabije ibiro bingahe mani? Bibiri mani. Ibiro bibiri ntabwo ari byinshi. Gusa urabiriye urabiriye. Kirimo mwongera isosi. Kandi yabaye bari gutanga igihano. Wenda nagire yari. Igihano. Mujye mugura, mujye mugira ibiryo mani mwumva muramara. Akuzi kubura uba wangiye. Ukoze icyaha. Uri gusesa ubutunzi nyarwanda. Ndetse turahaze mani, oya turahaze. Oya turahaze. Iragabura. Zira wariye mani. Indese. Nyine zira ese turahaze mani. Oya mani ngiye. None se afashe ubugari ubundi bire nk'iyo sosi yose. Mani isosi itakanye mani. Rekere mwese ubugari mani. Yo. Waje babarira. Reka turarisha ubugari mani. Nimba kumbura muzangayi. Mani buriya bwahita turabumena isosi nimuyimara. Mwabubitse mukazaburya kwa Wambobowe ngo uramena ibiryo. Reba uyu mudigi, reba uyu. Buriya bugari bagushyira muri firigo. Mani waje mwihanganira abantu. Mani uzi ukuntu umujama nk'uyu arimo ararya arimo aramvugira waje mbabarira. Abantu b'abagabo mu amasafuriya. Jambo. Ntabwo ngiye kamara. Ntiwamenya ko yariye. Reba reba do dore inda, reba inda. Uri kunywa isosi mu Reba inda y'umuntu wariye. kunywa isosi mu gikombe. Se cyo se igikombe. Ariko natwe turabarara uzi ko nta mwuka twiteye. Reka reka. Wowe banza Ikosa rikomeye cyane. Hejuru. Buriya bugari busigaye baraburisha. Munshakira agapanashi shaka ko Ngiye kamabwire mani ni ukuri Imana urakabya mani. Mani njyewe n'ababesha buriya bugari murabutwara hejuru. Umuntu bita Jibe ni batatu. Buriya bugari murabutwara. Aya reba inda y'abantu. Mike Nanuza. Abantu bahuriye mani ngiye mujye Eh mani ku bugari mani. Icya mbere cyo sinariye ubugari. Wari iki? Asa ahubwo hari akandi kazi gasigaye cyangwa akazi kashize. Oya tugiye gukora bore imwe mani ntabwo twatahiraho. Mukaba mumaze ibiryo. Yose ntityo sasa turarya iki? Mani niba nyine tuyigira Ese tuyigire. kuvuga ni inzara irebera umuswera. Urabitoragura. Nk'uyu musazi ahantu uraha. Abantu iyo batetse barazakoramo isuku. Urabatoye umutwe yarahaze. Urakubura mwoza ibyo. Umutwe yarahaze amena ikigega. Dore. Dore mani. Dore. Ajya bakubure. Arabikora. Ntiwikandagire nyuma ye. Mani mu bisobanuro bitandukanye. Muhakubure mani biki biki. Njyewe ntabwo njya nkunda iby'abana ariko bajya kwibaza ngo Reba ibiryo bariye. Uretse kaze ngutize ubonye kandi gakoze ngo ngutize. nshaka kumenya ninde wari wizigamye kino Fokasinga abana fokasinga. Maconcyo. Fata mani, fata mani umunyamani ukubura. Ubugari hejuru. Nibwo asigaje ku biro bitatu yari amaze kurya. Ubu nibwo hejuru asigaje. Yasonze bitatu. Dore ubu umunaniye ngubu. Ariko ntabwo ari rwose buri Byari bitatu. Reka n'imboga zisigaye. Ako ndanarya. Byari bitatu. Ngaho mundebere mani. Itonde fokasinge mani. Byari bitatu. Byari bitatu. Kandi ibi bintu hejuru ndimubwiye nkubwiye ni hejuru kuba wiyemera ngo urarya. Si ngibi byari bitatu. Ibiri ngegera gatatu. Yambwiye ngo ejo mwari ibiro bitatu by'ubugari. Oya ngubu yasonze ibiro bitatu. Aburiyeho dore ko ashigaje ngubu. Ibiro 4 ntabwo nakora by'ubugari. Numvaga n'ubundi nihagiye amazi. Mwana nimukangiza ibyo kurya. Uvuze ngo ubugari babute. Ubugari nagaruka. We mu parking. Ariko se buri wa kabiri ntabwo tugira shuti. Ntabwo twaza kwa kabiri tukaboheraho tukaburya. Wowe ubike neza. Ntabwo aratoyera uwumbu man. Reke joke. Uzabubike iwawe ariko. Mani mukore amasuku. Hejuru filime. Ubu urujyana aho ngaho ahubwo uyorera. Iragabura mwana. Ahubwo dusubire gukora iyo mu ishyamba. Ahubwo dukomeze yagore yo mu ishyamba. Hari ibyo bwira gifite ibisazi. Ariko umuntu yasimbuka. Mureke tugire mu ishyamba. Ubundi nibyo birenze. Ariko mujye mwemera hari Uyu munsi nababwiye ngo ikigaragaza kuva twatangira kurya ubwo bwa mbere muriye mugasigaza kandi isigaje nibwo buhaye. Reka ntabwo twasesaguye ibintu twakoze twashatse kugira ngo turebe ko twahaza. Ikintu kitubwiye ko mwahaze ni uko mwabimenye. Wamera uturya. Nigeze mbabwira ko nkeneye kurya. Mana aka gaceri Uretse Uve mu nzira mani. Ubura mani bifate mani irakumwe mani. Wowe nugira gutya ntabwo bibuze. We banza ubiyore. cyari kwereka ko inzobe Ave mu nzira man. Uve mu nzira mani. Umuceri nari. Kandi abantu bari kunywa amazi. Uyu mujama yavuye mu nzira man. N'abataruryaga abantu. Uziko hari none hari abantu Dore barya turi kugendana munsi y'inkweto. Hari n'abantu barya Oya mureke dusubire mu ishyamba tujye gukomeza iriya mbuga. Shyiramo umwana. Ibiryo se yarisutiye mani. Hejuru. Ibiryo se yarisutiye. Ahubwo iyi sosi yarakasamuye. Wagira ngo ni ibinyonga by'ibikeri byari birimo ndagasa. Ubisemo ubugari mbona ni ugutembera. Tugiye muri Kongo. Ubugari bwari buri koga. Abashyira ubugari mu isosi bukoga. Bugahita buyiteka. Nuza Eritse yasutse hejuru y'umuceri. Mbona biramanutse. Umuceri wagiraga ngo barawuronze. Ngira ngo niya mvura yaguye Nyaruguru. Mwari kubigenza mwari gufata agafu mugatoba mu mazi. Hari abantu banditse niba baca mu bavuga ngo barya ubugari n'ingwe ngo umuceri mama gutera Tujya kwikina ratira bora. Reka dukomeze raporo iraryoshye nta nubwo yakubuze. Ubuze kuwumena. Hano se hari umuntu ninde wabongere ku muceri wanyu. Mubwire. Tuwumena ntabwo nanariye mani. Ntabwo uhazi.